Haleluya, haleluya. Papa turagushimiye, uduhaye kubyuka kandi uduhaye ubundi buntu bwo kongera kwicara, guhagarara, uduhaye ubundi buntu bwo gukanguka. Hari abasinziriye umwuko urahera, hari abasinziriye ntibabasha kubyuka, hari abaryamye ntibabasha kweguka, ariko uduhaye ubundi buntu byose bifataniriza hamwe kugushima no kuguhimbaza. Mana ndagushimiye ubuntu bw'umunsi. Haleluya, ushimwe kongera guhumeka, turacyariho. Turagushimiye igitondo cyiza uduhaye, umunsi mwiza uduhaye, imbabazi zawe. Iyo umuntu wongeye kumwongerera umunsi ukamwongerera ikindi gihe, erega ubukoze imirimo n'ibitangaza. Erega nyine ngo abapfuye ngabo nibo bataguhimbaza, ngabo nibo batazi ibyabaye, kubera ko ibyabo biba byarangiye. Ariko kuko twebwe tugihumeka, ukitwongeye ubundi buntu bwo kubaho, ukitwongeye undi munsi, utwongera ikindi gihe, tuba turi abakandida ku masezerano. Ushimwe, tuba tugifite mwami ibindi bikorwa, tuba tugifite mwami izindi mbaraga, tuba tugifite mwami andi mahirwe muri wowe. Haleluya, yo gutunganya ibidari bitunganije. Tuba dufite izindi imbabazi, tuba dufite umwami ukundi gukorerwa nawe indi mirimo n'ibitangaza. Tuba dufite andi mahirwe atagereranywa, kubera ko uduhaye ubuntu bw'umunsi, ubuntu bwo kubaho, uduhaye kongera kubona imbabazi, kongera kubona ineza yawe muri uko kubaho, muri uko kongererwa ubuntu bwo kubaho. Ushimwe mwami, ushimwe papa, ushimwe. Icyubahiro kibi cyawe, numva umunezero kongera kubyuka kandi dushima izina ryawe, dushima icyubahiro cyawe. We Mana nzima, we Mana yera, we Mana itunganye, we Mana ikomeye, we Mana ishobora byose. Ndagushimiye mwami, icyubahiro n'ikuzo bikugarukire none n'iteka ryose. Amen, amen. Reka twumve iyi Zaburi ya 23 aba ariyo dusengeramo uyu munsi. Zaburi ya 23, Zaburi ya Dawidi. Uwiteka niwe mungeri wanjye, sinzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ajyana iruhande rw'amazi adasuma. Asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsiza amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho. Nanjye nzaba mu nzu yawe, mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen, amen. Zaburi ya 23 iravuze ngo Zaburi ya Dawidi. Ubu ntabwo ikiri ya Dawidi, Dawidi yaragiye. Tugomba gusoma ijambo ry'Imana tukarihuza n'igihe tugezemo natwe. Hari impamvu Imana iba yazanye iryo jambo kuri twebwe mu buzima bwacu, impamvu tuba turisomye muri icyo gihe nyine umuntu aba arisomeyemo, turihuza n'ubuzima bwacu. Batangira bavuga ngo Zaburi ya Dawidi. Ntabwo ikiri ya Dawidi, ahubwo hano usimbuzemo amazina yawe, ti Zaburi yanjye ngewe runaka. Noneho uhite twaturira ijambo ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye, sinzakena. Uhite uvuga ngo mwami, uramburira Imana amaboko, wapfukama, waramburira Imana amaboko, wakomera Imana amashyi, urebe uko bigenda, uvuga ngo Uwiteka, iyi ni Zaburi umpaye, kuko umpaye ubundi buntu bwo kubaho, umpaye undi munsi, umpaye undi mwuka ngahumeka, umpaye na za Zaburi, umpaye na za Zaburi, umpaye na za Haleluya. Iyi ni Zaburi yanjye ngewe runaka, ngewe mame Beneze, iyi ni Zaburi yanjye. Uwiteka ni wowe mungeri wanjye, sinzakena. Haleluya, Uwiteka ni wowe mungeri wanjye, sinzakena amagara mazima, sinzakena amafaranga, sinzakena inshuti, sinzakena abantu bazima, sinzakena abamfasha, sinzakena ijambo ry'Imana, sinzakena amahoro, sinzakena indirimbo. Ubukene ni bwinshi buba mu bantu, ariko twebwe ntituzakena. Muri
domene zose z'ubuzima, mu mfuruka zose z'ubuzima, ntituzakena. Kubera iki? Kubera ko Uwiteka ari we mungeri wacu, kubera ko Uwiteka ari we uturagiye. Haleluya. Mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ngandyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, ngandyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Ubundi ikibaya cyangwa se cy'icyatsi kibisi kirimo ibyatsi byiza by'icyatsi bivuga imigisha, bivuga kumererwa neza, iby'ibifatika umuntu aba akeneye mu isi y'umwuka. Ngandyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ni ukuvuga ngo Uwiteka andyamisha mu migisha yanjye, anjyana mu migisha yanjye, antereka mu migisha yanjye, anshyira mu migisha yanjye, n'imigisha y'ibifatika mu byanjye. Haleluya. Uwiteka himbazwe. Ngandyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Mu cyanya cy'ubwatsi bubisi umuntu ararya agahaga. Intama iyo zirimo zirarisha, zirisha ubwatsi bwiza zigahaga. Uwiteka niwe mungeri, kuko ari we uturagira, aturyamisha aho ngaho, zikabyagira, babyita kubyagira aho ngaho muri ibyo byatsi, zikagubwa neza. Zashaka kurisha zikarisha, zikagubwa neza. Haleluya. Nganjyana iruhande rw'amazi adasuma. Hari ubwoko bwinshi bw'amazi. Amazi yasuma bomborana, ari menshi, ari inyanja, cyo gihe ni ibibazo. Ariko iyo amazi adasuma, ngira iruhande rw'amazi adasuma, y'amazi atuje, y'amazi wumva akantu k'akayaga, ukumva amahumbezi. Ayo mazi ni ibihe byiza, ni ukumererwa neza, adasuma, nta nduru wumva, ni kure y'induru z'abarasana, niko Bibiliya ivuga. Aho ngaho ugubwa neza mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Uwiteka tujyana hari imigisha yacu, Uwiteka duhuza n'ibyacu, kandi ibyacu birimo amahoro, bidasuma, bidasakuza, tukaba aho ngaho tugatekana. Izuba ryaka tukanywa ku mazi y'aho ngaho. Uwiteka ntiyakugaburira ngo ntaguhe n'icyo kunywa, hoya. Aho ngaho iruhande rw'amazi adasuma, aho ngaho mu kugubwa neza, aho ngaho mu kumva amahoro, aho ngaho mu gususuruka, aho ngaho mu kumva ubundi buntu. Haleluya. Ni imigisha Imana iduha, ariko imigisha myiza itarimo induru, itarimo amahoro. Ibyo ni byo Uwiteka atugenera, kuko ari we mwungeri wacu. Haleluya. Ngasubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka. Haleluya. Uwiteka niwe udusubizamo intege. Ni henshi tunanirirwa, hari igihe ducogora, hari igihe kubera isi turimo bigenda bihinduranya. Asubiza intege mu bugingo. Hari aho umuntu agera kubera kugenda urugendo akananirwa, urugendo rw'ubuzima habamo byinshi, hari aho tunanirwa. Ariko aho ngaho habaho gucuka intege, habaho kunanirwa. Uwiteka niwe usubiza intege mu bugingo bwacu. Uwiteka niwe usubiza imbaraga mu bugingo bwacu. Nganyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Uwiteka niwe udufasha tukamenya gukiranuka, tukamenya aho duca, tukavuga ngo turakora ibingibi kuko Uwiteka bikunze, birimo gukiranuka, birimo kwera, kuko ari byo Data yifuza, ari byo atwifuzaho, ari byo ashaka. Ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatenye kibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Haleluya. Uwiteka niwe mungeri wacu. Noneho kuri kane baravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatenye kibi cyose. Hari igihe ibihe bibi bigeze umuntu mu gicucu cy'urupfu, hari igihe iminsi mibi bigeze umuntu mu gicucu cy'urupfu, hari igihe situwasi igeze umuntu mu gicucu cy'urupfu, hari igihe abantu bageze umuntu mu gicucu cy'urupfu, bitewe n'impamvu yose iyo ari yo yose. Hari igihe umuntu ahagera, hari igihe indwara ishaka kugeza umuntu mu gicucu cy'urupfu, ariko ntituzatinya icyo kibi cyose, yaba ari ibijyana mu gicucu cy'urupfu, yaba ari ibiki. Bavuze ngo ikibi cyose, kuko turi kumwe nawe. Kubera iki? Kubera ko turi kumwe n'Uwiteka. Uwiteka niwe utegeka byose, niwe waremye byose, kandi niwe ubeshaho byose. Niba ari we waremye byose, akaba ari we ubeshaho byose, akaba ari kumwe natwe, twatinya iki? Twatinya nde? Kari uri mu ruhande rwacu, turiho turaba Uwiteka, dupfuye turaba Uwiteka. Nuko byitwa, nuko bimeze, twebwe abacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ushimwe. Nk'ishyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Imana ishimwe. Nk'ishyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Haleluya. Inkoni y'Uwiteka, urabona umushumba agendana inkoni.
inkoni igarura intama zikagaruka mu rwuri mu bugwaneza, akazishyira hamwe mu mahoro. Inkoni kandi irarinda. Igikoko iyo kije kugira intama cyangwa igiteye intama, ya nkoni irahaguruka igakubita ikije gushaka gukora ku ntama. Uwiteka rero agira inkoni aturindisha, kandi akagira inkoni akubitisha ibiduteye. Haleluya! Iyo nkoni yari ifitwe na Mose. Haleluya! Mose yari afite iyo nkoni y'Uwiteka. Ageze kwa Farawo, ya nkoni ihinduka inzoka ivuguruza imigambi y'abakonikoni ba Farawo. Ageze ku nyanja itukura, ya nkoni kandi ayirambura ku nyanja itukura, inyanja iratandukana. Hari inkoni y'Uwiteka igendana natwe, iturinda tukaba mu rwuri mu mahoro, kandi akatugota. Haleluya! Nk'ishyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo biduhumuriza, kuvuga ngo Uwiteka afite imbaraga zo kuturwanishiriza, Uwiteka afite amaboko akomeye yo kuturwanishiriza. Ntitugire ubwoba, tugahagarara twemye kuko turi kumwe nawe. Haleluya! Ngo ntunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Ibi Yesu ajya abikora, ibi Data ajya abikora, agatunganya ameza mu maso y'abanzi bacu. Uyu munsi Uwiteka dutunganiriza ameza mu maso y'abanzi bacu. Ahandi bari bazi ko tugiye kumwarira, tuharenge. Ahandi bari bazi ko tugiye gusebera, tuharenge. Mu izina rya Yesu Uwiteka, ahubwo bya bindi babonaga ko ari bibi bizaduhitana, bihite bihinduka ibyiza mu maso yabo. Haleluya! Haleluya! Ngo nsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Amavuta, hari amavuta yo kwishima, hari amavuta yo kugubwa neza, hari amavuta ni menshi. Umwuka wera niwe udusiga, ni ikimenyetso cyo gusiga. Ngo nsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Uwiteka adusiga amavuta. Dawidi babivuga neza, yabibwiye umugore w'igihe yamusekaga ari kubyina, aramubwira ngo ndatambira Uwiteka ngo wankuye mu ntama, akangirira neza, ngakansiga amavuta yo kwishima. Uwiteka agira amavuta gusiga bitewe n'ayo ukeneye mu muso. Kuko Uwiteka asiga amavuta umuntu bitewe n'ayo akeneye. Ubwira Imana ngo Mana, nkeneye aya mavuta yo gukira agahinda se, nkeneye amavuta yo guseka se, nkeneye amavuta yo kuririmba se, nkeneye amavuta yo gusoma ijambo se, nkeneye amavuta yo kuzajya ntunga ibintu bikaguma mu biganza byanjye ntintakaze, nkeneye amavuta y'abakiriya, nkeneye amavuta yo kubwiriza, nkeneye amavuta yo kuririmbira Imana. Bitewe n'amavuta ushaka kubwira Uwiteka, uyu munsi agusige. Atuye tunsiga aya mavuta y'ibyishimo. Ukeneye amavuta, niba ukeneye nayo guseka, Imana igitanga guseka. Aho umuntu yari yabuze inseko, Uwiteka akaguha inseko rwose ukajya useka, kandi ugaseka inseko iturutse mu mutima. Ashyiraho nyine n'igituma useka ukanezerwa. Uwiteka rero aguhaye amavuta, umubwire ubwoko bw'amavuta ukeneye, maze abugusiga, igikombe cyawe gisesekare. Ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho. Ngo nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Kugirirwa neza n'imbabazi bitwome. Ubwira Uwiteka, Mana, uyu munsi kugirirwa neza n'imbabazi bitwome. Bikome aho ujya hose, bikome aho uzaba uhagaze hose. Ubwira Uwiteka ati imbabazi zawe zimbeho, uri mu isoko zikubeho, uri kumwe n'abantu bikubeho, uri kuri telefone bikubeho, uri mu bana bikubeho. Kugirirwa neza n'imbabazi. Imana ikugirire neza, Imana iguha abakugirira neza, Imana iduhuze niyo neza yayo uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya! Ariko Uwiteka namara kudukorera ibyo byose, ntago natwe tugomba kwibagirwa, ntago tugomba guterera agati mu ryinyo, ahubwo natwe tuzaba mu nzu ye iteka ryose. Ntago ari ukuba mu nzu y'Uwiteka ngo dushyushye intebe, ngo tuyicare gusa turebera, ahubwo tuzaba mu nzu ye tumushima, tuzaba mu nzu ye tumuramya, tuzaba mu nzu ye tumutaramira, tuzaba mu nzu ye tumuramburira amaboko, twibuka bya bindi yadukoreye, duhumuriza abababaye kugira ngo bahumure, tubabwira aho Uwiteka yadukuye, tutanga ubuhamya kubw'imirimo ikomeye azaba yakoze, nabo bahumurizwe. Tuzaba mu nzu y'Uwiteka tumuhamya, tuvuga ngo Uwiteka yaduteguriye ameza mu maso y'abanzi bagiti iki gihe iki niki, ukamuhamya, ukamuzamurira icyubahiro, tukamuha amashimwe, tukamukorera, tukaba mu nzu y'Uwiteka tumukorera mu izina rya Yesu. Haleluya! Reka dusenge uyu munsi, uyisengere muri iri jambo ngerageje gusobanuraho gatoya kugira ngo umenye ukuri buze gusenga. El Shaddai, turagushimiye,
we Mana ishobora byose. Uduhaye zaburi y'igitondo. Uwiteka ni wowe, ni wowe uhoraho, ni wowe uturagira, ni wowe uturagira. Ntituzakena, ntabwo tuzakena papa, nta na kimwe tuzakuburana, ntacyo twakuburanye, ko wowe uri Imana irema ibitari ubishyiraho, ibidashoboka wowe urabishoboye. Haleluya. Ugira neza, uturyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ni wowe utugeza mu migisha yacu, ni wowe utugeza mu masezerano yacu, ni wowe uduhuza n'ibyacu. Haleluya. Tujyana iruhande rw'amazi adasuma, ibyadusumiraga n'abadusumiraga basakuza ibisakuza byose, amajwi yayo yahoreraga byose, ibyasakuzaga ibyo byose ubishyire kure yacu mu izina rya Yesu. Uyu munsi dutambukire mu mahoro. Yesu nawe azutse ageraga ngo tugire amahoro. Haleluya. Amahoro yawe abari yatwuzura, ubuntu bwawe butwuzure, musubize intege mu bugingo bwacu. Umuntu wese uko yaramira, abari bacitse intege usubize intege mu bugingo, abari bananiwe usubize intege mu bugingo, uyobore ku nzira yo gukiranuka. Mwaba abantu baturushaho kugenda dukiranuka, turushaho kugushaka dukiranuka, turushaho gusenga dukiranuka, turushaho kugukorera dukiranuka, turushaho Mwami ibihe turimo kugenda dukiranuka kubw'izina ryawe Mwami. Unaho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikiri cyose Mwami. Aho turi guca, hari abari guca mu bibi, Mwami buri muntu wese situation ari gucamo, ntatinye kuko turi kumwe nawe. Hari ishyimbo yawe ndetse n'inkoni yawe bituzanira ihumure, bituzanira uburinzi, bituzanira ubutabazi, bituzanira intsinzi, bituzanira amahoro. Haleluya. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banyu uyu munsi Mana, udutunganiriza ameza mu maso y'abanzi bacu uyu munsi Mwami, udushyigikire uyu munsi Mwami, utwagurira imbago mu maso y'abanzi bacu, udusiga amavuta mu mutwe, abakeneye amavuta yo kwishima, abakeneye amavuta yo guseka, bakeneye amavuta yo kuririmba, bakeneye amavuta yo kugukorera, bakeneye amavuta yo gutunga, bakeneye amavuta yo kuguhimbaza. Buri wese Mwami mu ruhande rwe igikombe cye gisesekare, utwuzurize mu izina rya Yesu. Unukuri kugirirwa neza n'imbabazi bitwomeho uyu munsi Mwami, imbabazi zawe zitwomeho, ubuntu bwawe butwomeho, ubuntu bwawe butubeho uyu munsi. Aho dukandagira hose, aho tugenda hose, aho turi bunyure, bitwomeho iminsi yose tuzabaho, tubeho mu mbabazi zawe, tubeho mu buntu bwawe, bitwomeho Mwami. Byome ku mazina yacu, byome ku gahanga kacu, byome ku mibiri yacu, bitwomeho mu nzira zacu zose mu izina rya Yesu. Tugushime, maze tugushime Mana, maze tukuramye, maze tuzana amashimwe mu nzu yawe, maze tuzana amaturo mu nzu yawe, maze tuguhimbaze, maze dufashe abakozi bawe, maze tugutaramire, maze tukubyinire, tukuramburire icyubahiro, tukunezeze Mwami. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe none n'iteka ryose. Amen, amen. Urakoze Yesu. Haleluya. Murakoze. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Mwibuke gusangiza n'abandi. Shalom, shalom.